Ladies and gentlemen, reka nenzere ko mumeze bose n'abakunzi ba Inyarwanda ndetse na Rwanda Magazine. Ndabasuje cyane, nitwa Munyantore Eric Kalikeza, mbahaye ikaze hano kuri radio y'igihugu RBA na televiziyo zose ziba zihari n'amashami yose agiye atandukanye. Ngiye kubanganira na Jangwanovic mwenye kito wasemaji. Iminsi yaribaye myinshi cyane ewana. Bro, welcome. Yes, thank you, man. Thank you kabisa. Myinshi yaribaye myinshi ngira ngo twaherukanaga Ndochinga izina rya sa ntwara bitatu muri Stade Amahoro. So urumva rero yacigiye ariko nishimiye kugaruka man kandi nagushimira ewana kabisa. Ari narindi wangeze inshuro nyinshi twaraganira bizi. Bro, man umugisha gusa byanyeretse yuko like ntago tubana gusa mu bijyanye n'akazi ka buri munsi we ngo profite cyangwa on profite ahubwo byanyeretse ko ufite n'ubumuntu nyine like ntago duhuzwa n'akazi gusa ahubwo twabaye nk'abavandimwe. So rero ndagushimiye Imana igumugisha kabisa mbikuye ku mutima. Asante sana kabisa. Niwe tugiye kuba tuganiramo neza cyane, tugiye kuganira kuva ku rugendo rwe. Ntago byari byiza na gato, nta nubwo byari binoroshye, ariko by'umwihariko turaza no gukomoza cyane ku mukino ku munsi w'ejo bafitanye n'ikipe yitwa Pyramide, equipe champion ku mugabane wa Afrika. Ariko navuga ngo mbere na mbere Jangwan watwaye ibikombe bitatu urarucinga izina. Uyu mwaka bigiye ko bihagaze gute nyuma uko unatwaye ibikombe bitatu ukanarucinga izina akavuga ati ngiye mvuye kuri Jangwan ubu ngiye kwitwa Jangwanovic? Mu byo twari gukinira iyi sezo nibaza ko icyambere cyaragiye ntago byakunze cya Sekafa of course. So ibisigaye bindi rero byose nibaza ko ni muri wa mujyo n'ubundi. Amaze kugenda bibiri. Inyera y'abahizi nibaza ko ni precision nibaza ko hari n'abantu numvisha babishidikanyaho bavuga ibiki. Ntago nagize amahirwe yo kuganira na Taleb kubera ko ngira ngo yaje mpitangira ibyago byo kujya hariya ubundi abandi batoza bazaga twagiraga umwanya wo kuganira tukavugana. So naramuwaje rero ari guseka cyane arambwira ngo zire ni match zawari ni precision amurugera arambwira ati Man City Pep Guardiola kuva yabo nta match ya precision aratsinda Klopp memushoze ariko ubu ngubu karashire ngira ngo bakubwira ati vuga ikipe ifite amahirwe gutwara igikombe cya champion mu Bwongereza. Sinibaza ko Pep Guardiola amusiga memushoze no muri Champions League. So biraro ni precision bifata nka precision. Nibaza ko irushanwa ryo nubwo naryo ari nka precision ariko wenda navuga ko ryo hari harimo byibura guhangana no gushaka kuba umuntu yaritwara ni Sekafa ariko inyara y'abahizi yo nibaza ko byari precision. Afite ibintu bitatu ejo tuzajya kuronshinga. Oya turabivugaho nyuma turaza kubivugaho nyuma bya Taleb byo tazaga tubigaruka nyuma. Hari n'abakunzi bapera bavuga ati aha uyu mutoza atarabe yito ejo arajya kuronshinga ibintu bitatu yambwiye. We filozofi we ishingiye mu bintu bitatu. Ejo nibyo azajya kuronshinga nazo kubigarukaho. Hanyuma rero ngira ngo Jangwan ntabwo byari byoroshye cyane nkuko wari bivuze, urugendo toroshye cyane uri ngafu kwezi bitameze neza cyane ufunzwe. Wenda nta nugaba nta munyarwanda babyifuzaga, nta n'inshuti yawe ndakeka n'umwanzi wawe. Wenda ntago munagira abanzi bo ni babo. Hana abanzi bakubwira ati nyamereka Jangwan akwiye kuba gumama. Ariko reka duhere kuri aho ngaho bya bintu byari bimeze gute? Mbo ntago byari byoroshye especially ku munsi wa mbere tugenda ko twajyanye na Rigani. Nagize n'amahirwe akomeye kuko ngewe ubundi mu buzima busanzwe karike apari yo kubona nanatekereza no gukora icyaha gishobora kujyana no gufungwa. Ngewe na bya bindi byo mu mudugudu kuba wenda baza kuregera mu mudugudu ngo wanze ngo ntiwishyuye ibishingwe ntiwishyuye umutekano urarusakuriza se abaturanyi cyangwa se ikindi kibazo icyo ari cyo cyose wagirana n'umuntu mu buzima busanzwe byari bitarambaho ku buryo n'umuntu yajya no kundagira mu mudugudu. So umuntu rero uteye gutyo kwita yisanga noneho mu nzego nka ziriya za gisirikare bro ntakubeshye ngewe umutima ntago wari uri hamwe. Ndashimira Imana ko ntago nabishimira ko ibyago by'undi ntiwabiserebura ariko nanone ndashima Imana ko byibura uwo munsi nari ndi kumwe na Rigani. Ariko se duheraho kuva bagutwara wagiye ryari? Nagiye tumaze gukina match amicale na Gorilla Inyamirambo tunganyije kimwe harengira ngo itariki 25 nimba atari 26 ku munota wa nyuma rwose. So naragiye nigira tamtamu bisanzwe ndaramamagara umuro dutora nkuko arasanzwe duhamagara n'ubundi ngo tujye nk'abatanga buhamya uburyo wagiye. So twari dusanzwe tubikora mpata ko hari n'ubwo yampamagaraga mbaza amanimero ambaza se uyu muntu uramuzi kubera ko yumva ko ndi umuvugizi w'abafana akagira ngo wenda abafana bose mba mbazi cyangwa mafite amanimero yabo.
ambwira rero uyu ngo ntago muzi uyu mufitiye nimero reka nyiguhe uyu ndamuzi abarizwa nta gutyo gutyo ngira ngo rero ni muri iyo rwego n'ubundi yaranshakiyemo ko urumva match bwari bwije ndavuga nti mbona yambuze ninjye wamwihamagariye arambwira ati se uri he ndamusobanura ndamwira nanjye kuri match sinakumvishe araseka ngo ngiye rero ngo ntago nayirebye ntago narinzi ko match hari ngo sima mbyitaho namaze ngo nose ngwerere ndamubwira aho merere ambwira utuntu ari buze kuvugira hano kuri kamera kanugira ibanga arambwira se ntago nakunaza kuza kugucaho arambwira nta kibazo rwose uze kuza fande nimba ntabagoye umuze kuza oya ati nta kibazo ndimo ndaza reka nguceho tujyane mu rugo n'ubundi byo ngushakiye mbikubwirana nakwe ifite utaha nyine araza nsohoka nkugiye kumureba nyine ko yarambwiye ngo arahageze Ebana rigani mucari kumwe na Tari atamutamu kukabaraza urakabona kakandi kwanze baramamagara ngo aramamagara ngo vashanga va dusasengura nkubwira uburyo na nakunizo bizi ko yari yungirije muri gorira nyina ari umutoza nkubwira uburyo ndi gukanda dusesengure match ndamubwira rero fanda aramamagaye kuko rigani twigeze kwahura n'ubundi koro dutora ndamubwira nawe mufanda aramamagaye kamanze mwitabe mbone kugaruka kuri telefone cyangwa mwamugiye kumureba ati nanjye kumureba ari nk'imbere nko kuri iyo modoka rigani mbaciye hano ariko fanda nawe rigani yari yamubonye ngeze hariya ahita ambwira ngo ngura sigani ndamubwira nti ni rigani ngo nawe namushakaga ni sawa bamubwiye rigani bana wowe ntabwo namubwiye ahubwo ni wagiye kumwirebera bana barambwira ati rero wicaye hano mu modoka nta kibazo nzi tuvugane yicaramo bisanzwe rigani nawe ariko mbona ni ya mitari bagana bya bintu bishobora kuba nakubeshye bro umwuka waraheze kabisa urumva bahise bambwira ati ubu ntijeho telefone yawe barako sari ikindi mana uhita wumva nyine ko situation cyari kiri yayindi ibintu nyine bihinduye isura urumva kwisanga muri situation nk'iyo ngiyo ari ubwa mbere mu buzima bwawe mu myaka yose mbayeho mwijoro ndavuga ni karabaye isinguyeho ariko amahirwe nahise ngira rigani yahise byibura numvamo agatima byibura nsa ndavuga ni ubu ngubu byibura turi babiri atiriste rigana agenda mumuriza mbwira ati bro wewe umura turatamana nagiye kutubaza tukitahira abantu ariko ngiye nkavuga ni shawa ya tugejeje Kanombe turicaye fande muremure rwose w'umwana mwiza wabivugira neza batuje ubona nta nicyo ari kukugira ati rero mwashaka nk'abantu nka babiri mu communica mukababwira ko nyine babazanana nk'ibintu ejo tumatera ibintu byo kuryamira ndavuga ni karabaye singuyo ati nta kibazo bro bamaye ni telefone gushaka umuntu muri contact wala birananira mbura umuntu baguhereje telefone ushaka kureba umuntu hamagaye mbura umuntu kubera igihonga bro noneho rigani wowe urumva ari strong man ibyo nakubwiraga ni Imana yaramfashije nyine manka rigani ko nasanze ari umuntu uri strong noneho ahitembwa ko bro hari umujama rero umushiti wacu petit frère wagacinya kuko azi ko tuziranye ari nawe banaziranye mu nshuti zanjye nyine niwe yarazi timwe kusungu wabuze man wabuze na Regis man wahamagaye na Regis ngo nese mbona nimero ya Regis rero petit frère wagacinya ndamuhamagara mubwira ukuntu bimeze ejo nibigukundira nyine uzanzana tunoto bro tukira aho ngaho y'abana Georgina baraje n'abaransanze urumva tuba nubwo wenda biba ari ibyago ariko byibura utangira kugiramo kamura urabizi ko ibyago bya benshi ari umunyenga abantu nyuma yaho haba haje babafande babiri bacunga gereza wundi umuvugizi na wa mama wundi umwungirije ngo tuba tubaye batanu bahita tumanura ku murindi bro kugera ku murindi rero ebana ubwo ariko sinzi yondi man sinzi yondi ubwenye wagenda gutazi naho uri murage bro sinzi yondi ubwenye ni buri kugenda ubwo uhamagaye Regis wenyine ari kubwira nde wundi ko bahitaga tubwira ati hamagara umuntu umwe twagati hamagara umuntu umwe tudeze telefone warahamagaye twagubitwa nabwo wahamagaraga bari kumwe kugira ngo nyine bumve ibyo uri kumubwira ko ari ibyo bakubwiraga ati ejo uzangere size nizi gutyo nta bindi wagombaga kuvuga bro baba baratumanuye ku murindi ikintu cyanungwe nungu kinungura bro cyamaye n'isomo ryinshi ko ngewe gufungwa nta kintu kimwe byigeze binyigisha gishyashya ahubwo hari ibintu byashimangiye narinzi noneho birashimangira kabisa narinzi n'ubundi nari nsanzwe nzi ko ngewe ubuzima mazemo karike imyaka mfite naga ari ngiye kukubeshya nshobora kwiga ubumenyi kwenda si microphone ikora gute siriya kamera wenda ikora gute si umuntu agiye muri essentiel wenda kanda gutya na gutya kazamuka ibyo byo nshobora kubyiga ariko kuvuga ngo ni iki kiye kintu mu buzima ngo ni iki kintu utegereje kwiga mu buzima ntacyo karike ngewe nta na kimwe hanyuma umunsi wa mbere maze kugeramo iryo joro byari rimeze gute bro
ukigeramo nyine baragufungura. Nibyo nagiye kubwira byantangaje, urukundo na discipline biba muri iriya gereza man. Sinzi nimba n'izindi ariko bimeze, jya numva ngo habamo kunyuzura n'ibiki, simbizi nimba ko bibaho ngo cyangwa amafaranga ya buje, sinzi nimba batarabiciye. Ariko bro hariya wibeshye, usibye no gukora ku muntu no kumubwira cyangwa icyo kintu nako ni hano wagitinyuka kuko amafaranga ntibibaho bro. Uhagera bahita bazana umuyobozi waho ngaho, ahita ashaka abantu bagushakira aho uryama, matera bagutiza amashuka n'amakuvureri, ibintu byose usanga biri ku murongo kabisa, bagushakira aho uryama. Ejo none ibintu byawe byazaza ukabona kubisubiza bro. Baratwakira, tugira amahirwe akomeye. Burya jya ukora bro, kubaka izina nibiba, ariko sometime ni nabyiza. Twageze mu gihe nariganiye wanagereze yose Jangwani riganiye Jangwani, tusanga nyine baratuza kurumva nyine kudukiyaringa byase byoroha, shaba twitaho byatari bunakeye bwaho. Batujyana ahandi hantu nyine kuryama heza, urumva no kutwitaho n'ibintu byose. Tugira amahirwe tuhasanga mu majoro umwe ebana ufana aperi byatara, ambonye ahita ambwira ati rero mwebwe ndanabishingiye muri kantine, mugende mufata ibikoresho mu gihe ibyanyu bitaraza, amakorogati, amaboxa yandi, amasabune yo koga, amavuta, ibintu byose, ama pH, ibintu byose mugende mubifate, ngende ndishyura nta kibazo. Urumva ariko kubera rya zina nyine umuntu wenda ntabwo namuvugirana, ariko nagize amahirwe twatwaraniganye na segonderi, ariko sinari nzi ko ari aho ngaho. Ariko mubonye sinamumenya kuko yarakuze, yarabyibushye nyine abaye munini, nge sinamenya, ariko we kubera akazi nkora nyine ahita amenya Jangwani arangize kunyibwira, nyuma nibwo naje kumumenya. Urumva rero byase bitworohera. Nyuma yaho rero nibwo abandi bagiye baza. Iryo joro rindi, joro rikurikiyeho, nibwo haje igikundi cy'abantu benshi bagera nko mu 8, harimo bitwa Banzita, Rikari, n'abanta bose. Oya ntawe yaje nyuma, ahubwo bajire, haje abantu benshi bitwa ba Olivier, nibwo baje rero ato. Urumva noneho tuba dutangiye kureba igikundi, byibura ka morale gatangira kugenda kagaruka buhoro buhoro. Noneho ikintu noneho nshaka kubaza, umunsi wa mbere abantu baza kugusura uvuga ngo urafunzwe, abantu benshi bamwe baje bati Jangwani ewan uramureba kayitarira, uramureba kayitarire, uko umuntu akubwira ngo ewan ngo Paul ngo wihangane ngo uzahita utaha vuba, ngo ibyo byarakurizaga cyane. Niki ako kanya iyo situation abantu baza kugusura bati kuko abantu twari dusanga tuziranye barimo barambara nk'umuntu ufunzwe? Ikintu ngiye cyane ubwo bakurusha ibindi, ntago najya nkubeshye ni sister, ariko kuko we nari mumenyere ko ari emotioneri. So rero we yaturukaga hariya n'ubundi gusa kikona muri iriya myenda man, yavaga ari kurira, nta kindi man, kurira bya bintu byo kurira ariko biri seriye nyine, kuvuza induru kabisa. So niyo wangoraga rero agasa nk'uzamuye amarangamutima, ariko bigenda bimenyera nyine uri umugabo, ko nanone iyo umweretse kuri uri faible birushaho kubaca intege, ubereka nyine kuri strong, ukabasekera ukabwira ati muri bibaho nzataha, kugira ngo nyine ubatere courage. Ariko umuntu waneraga ubwoba singiye kubeshya kurusha abandi ni mama, kuko urumva yari amaze iminsi akize, ararwaye kandi abarwaye amezi anyira ngo hafi amezi nimba atarabiri mu bitaro, ninjye wamubagaho. So urumva kandi bari baramubaze, urumva nundi yari ataramera neza. So urumva rero umuntu ukiri muri iyo situation yakiri inkuru nk'iyo ngiyo bro, naribazaga se ahantu ari bimeze nyine, niwo muntu umvaga umuhangayikishije tu, nyine aratekereza gute, ari muri heta si none nibizamwafecta burundu, nyine niyo wanteraga ubwoba kurusha ibindi. Ariko ngewe ubwanjye cha bro, ikintu cyari kungura niyo nza kuba ndigenyera, ariko iyo uri kumwe n'abandi ubona nabo ari abantu b'abagabo hanze, wenda banafite n'ibyo banakora kukurusha, waravuga ati nta kundi nyine n'ibyo abagabo n'abandi bandi usanzemo nabo bakomeye kukurusha, abantu b'amajoro bari kuri iyo level, abacuruzi bakomeye barimo aho bro, nyine ugeraho ukavuga uti ntago ari urwumwe, nyine ukabyakira. Ariko mama kubera icyo kibazo nyine yari afite na sister, abantu bari ku rukiko baranabize, baramubonaga buri munsi, yarariraga buri munsi. Nibo abantu babiri navuga bari bampangayikishije, ariko abandi bo nari mbizi ko bari strong kandi nzi ko anytime nzava muto. Ukiri muri gereza ntabwo ugeze wicuza impamvu ubundi uriya rugendo warugiye? Ntabwo ujya mu rugendo nkuko nkunda kubivuga, APR ntabwo nyifata nk'ikipe y'umupira w'amaguru, mu rugo twe tuyifata nka famille n'ubuzima, kuko ubuzima bwa Jangwani na APR ntago habitandukanya bro, ni bimwe birafatanye. Ntago rero ushobora kwicuza, ni nko kuvuga ngo petit frère wawe ngo ari mu byago runaka cyangwa se ari muri buri muramwitangira ngo uvuge ngo wenda ngo wabiregreta. Oya, APR rero nyifata nka famille, ntago rero gukorera umuryango cyangwa gukorera famille cyangwa se kuba wawitangira, kuba watanga ibyo cyangwa kuba wanawurenganyirizwa ushobora kubiregreta. Oya, ahubwo ikibi nuko wenda wabikigwara, ahubwo ukarengana kandi wari ufite icyo gukora, ukareba nyine birimo birapfa kandi wari ufite icyo gukora ntibipfe. Ariko buriya iyo ufite icyo gukora ugakora, ariko ukabona ibintu bigenze neza, ntabwo wabirogereta. Nibaza ko iki gihugu cyacu naho nuko hari abantu
karike kugira ngo tube turi muri ubu buzima uyu mutekano ubona dutanga ama interview mukora abajene batera imbere igihugu gisa gutya twakirushanwa nka ririya rikomeye ryari rimaze icyumweru ngira ngo ribera mu Rwanda rya UCI irushanwa ry'amagare kwisi. Nibaza ko hari abantu batanze amaraso yabo imbaraga zabo, nibaza ko aho bari haba batakiriho haba saba ariho wenda bagize negative impact ku buzima bwabo wenda kubera iki gikorwa cyo kwitanga, haba bakiriho nibaza ko nta muntu n'umwe ushobora kuregreta igikorwa cyangwa se ubwitange cyangwa se amaraso bamennye kugira ngo babohore igihugu. So nanjye rero ni muri iyo sanse kuri APR ntago na regreta imbaraga, umuhate, umwanya, kurara amajoro, kurara udasinziriye ejo nzavuga iki, so guhangayikira abafana nahamagaye kuba twatsinzwe biragenda gute ndabitwarane ntago nshobora kubiregreta ko n'ubuzima. Hanyuma dusanga tugara ku muso tujya ngo tuve kuri aho hantu. Ndibuka turi kumwe warambwiye ngo ubu ahangaha ngo ndimo ndacura amagambo mashya. Amagambo mashya ngahangaha ngo umeze nk'umustagiaire nguri muriga nguri muracura amagambo mashya abantu narajimba kubita ubutumwa gaye twaganiriye kufata mutwe no kubwandika bwari hatari ariko ngenda mbugora ndeke music abi hatari amagambo mashya warayacuze wari cye ibyo bigiyemo bimeze bite ubana iko kanya ko kubyapurika uno turasoza ngo natubwira kuri bajangwa na ba Rikari ndetse na ba Anta na Rigani mukiri kumwe umuntu apfa kubakaruma mu gace cyangwa se gufite ubwoba bwinshi cyane kurenza wowe cyangwa se kurenza mwebwe. Navuga ko Rigani yarantungwe nkuko nabikubwiye, yarantungwe kabisa, yarantungwe, yari strong mu buryo bwose. Ndibyuka ko yajyaga nambwira akambwira ati ngewe ahantu nkomoka umukecuru wandeze nyirakuru wiwe yarambwiraga ati ngewe yarasengaga kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru, ubuzima bwe bwari ugusenga, mu rugo no gusenga. Yasize mvuze yuko ngewe nta mapingu azagera ku maboko yanjye, ko niko yambwiraga cyangwa nimba utabyize muzayambare mwenyine, ngewe sindi mu bazambara amapingu. Kandi koko niko byagenze, twarenze tuva nta na rimwe twese twambara amapingu, tujya kuburana tunagaruka twagendaga nta mapingu twambaye. Nta mapingu mwiza mwamba wapi kabisa, yari afite kwizera ntazi. Rikari avuga ko niwe byagoye bro, byaramugoye kabisa, byaramugoye, wabonaga wapi kabisa nta ngufu nta kime, yararuzinze nyine tu. Anta yaje ari umushyushya rugamba ariko ko iminsi igenda icuma nabagenda buhoro urumva kandi yari afite rezo bro, urumva yari yarazanye ba Bing Bero, nta wundi muntu mu Rwanda yarazi Imana usibye Anta, nta numwe yagiraga nimero. Noneho bari baranamubwiye ngira ngo yari yaramusigiye hit ariko yari yaramuhishe ko ari hariya muri la situation, amubwira yuko ari mu bindi, sinzi ukuntu yaje kubimenya, aza no gushaka gusura ariko asanga ntago bikunda bro. Yirirwaga ari urumva rero hari nabandi bakinyi batatu yari yasize ategeye yavuye muri Chan, abwiye ati ni muzi Kigali muhagera muzahamagara nimero yiwe bro. Yibazaga se abantu nibagera Kigali babayeho bate, bageze Kigali bahamagaye, urumva bro ntabwo nyine, urumva ngira ngo nibyo bintu byamwafectaga. Urumva afite rezo rero kuba abantu b'abanyamahanga batatu bari mu gihugu, ni wowe bazi, ni wowe wahaye contact, nta wundi muntu bazi, ntuzi ko babayeho, ntuzi ko bagufasha, n'umwese koro niki, ngira ngo nibyo byatumaga wenda ngira ngo ubusa nkubona nyine agenda acika intege buhoro buhoro. Hanyuma none amagambo warayacuze urabona ko akunda ujya kuri gishe ukadepoza amafaranga wareba kuri konti kwa ntarajyaho, ariko abakiri muri systeme ntema bazajyaho. Nanjye amagambo aracyari muri systeme ntago arajyaho, igihe cyo kuyavuga uzakibona wowe humura gusa. Hanyuma rero waratashye byose sitebe amahoro, reka dushifting aho ngaho. Ku munsi w'ejo hari urugamba rutabaho, n'urugamba rutoroshye guhangana na champion ku mugana wa Afrika. Yanagiye muri Asia irakubita za Al Ahly, irakubita ba Riyad Mahrez, ba Ivan Toney, ba Frank Kessie, ba Edouard Mendy barashya. Pyramide irimo mukinyi waguzwe miliyari 3.5 muzayakira ndebe ko sound kirimo neza cyane. Muzakira kuri Kigali Pere ku isa y'isa 8 zakumanywa, ntabwo bufite ubu akakanye mu mutima ntabwo urimo ratitira. Nibaza ko nkuko nkunda kubivuga ntabwo ni ibintu bisekeje cyane, ntago ari ubwa mbere Club Giant, niyo mpamvu twitwa Club Giant nyine twadukuye ikintu nk'icyo, kugira ngo urabyibuka Zamalek kuba bizi neza yari ivuye n'ubundi nayo mu irushanwa nk'iri rya World Cup by'amakrebe, yari ivuye no gukina finale bro na Juventus iriya y'umuriro, yari ifitemo ba Zidane, ba David Trezeguet, abitwa ba David ba Edgar David baba Holanda, abantu barabaza, harimo abakinyi bakomeye cyane bitwaga ba Del Piero bakomeye cyane bro, yaraje ani harira bine. So Pyramide rero Pyramide igiye kuba nka Al Ahly, Mayele Sox
itakuwa nzito kuliko kiatu. Izuba nibaza ko nakubwiye Taleb ibyo yambwiye ko agiye kurocinga ibintu bitatu niho muzamubonera Taleb. Ibintu bitatu rero. Yarambwiye ngo agira filosofi y'ibintu bitatu bundi. Dynamic, pressing and passing. Dynamic, pressing and passing. Yani no kuvuga ngo ni dynamique abantu muvumiza bari nyinshi mu kibuga abantu bazabajarajara. Pressing nta gutangira umupira muri metero 2 gusa uzabwaci twaswe n'abantu bagera muri batatu ba APR. Ni dufata baro ibyo bita gukipinga baro. Passing. Dao ntago nagize amahirwe kugana nawe kuko urumva nahise ngira imyaku njya hariya ntago ndabona umwana ariko ari umuntu aganira nawe yarasetse cyane ngo arimo aramaze ngo kuse ngo ifite umupira ngo kubera iki ngo tubona ngo ntagutinya ngo gucenga umuntu ngo barawunyambura ngo ibintu byo he ufite ngo yarasetse cyane yaravuze ngo iyo impinduki ngo nkibuka ko Dauda na Sekiganda bandi inyuma ngo bameze nk'umuntu wegamiwe n'akarere ngo ntabwo bafite ngo bameze nk'umuntu wegamiye akarere urana nko kubwe kwa kera yo nk'umuntu ashaka gukubita igitego kuri mukuru wawe wabagura Sekiwad so nawe yarambwiye ngo yabana ngo bameze nk'umuntu wegamiye akarere nibaza yuko ejo rero reka nanatangaza akakantu rekura umuriro match yejo abakunzi ba APR bazanyishyire ku mutwe bazayigushyire ku mutwe gute match yejo byose bazabinkire ku mutwe umutoza yatsinzwe gushyiraho gute kandi byose bizaje ku mutwe wanyu gute nyine uzabibona wowe ejo nzabikubwira oya gute pyramide iyi nshuro nta na draw izabona ni win ejo ndakonfirma imaze kunganya kabiri mu Rwanda ariko hanze gutera ejo ni namamva ari nabantu nungije bavuga ngo ariko ngo APR ngo buriya ngo nakuntu yakatira ngo muri confederation ngo kugira ngo abarimo amakipe yoroshye ngiki niki ni ibitekerezo bya ntago na blaming igitekerezo cy'umuntu ariko nanone ntago club giant ishobora gukinira irushanwa litabamo hotel lodge na guest house nta twararaye mwana ntabwo mwabona murana amarushanwa kafu confederation cup nakagira hana ya India rahezi ni lodge na guest house ya India rahezi yaraye muyo bitango ni Onomo hotel ntago mfite ubushobozi urumva rero twebwe ejo cyo nababwira ni kimwe gusa akunzi ba APR bazaza ari benshi bambaye amajezi nabonye ko na jezi za APR zateje ikibazo gikome ngira ngo ndaza kuvugana n'abantu bashinzwe kuzicuza bajyane mu ntara hari umuntu w'Ikayonza ejo na makuru ntaramenya neza sinzi nimba ariyo ntafite gihamya ariko bavuga ko ribu ifite abantu bagera muri batatu kubera jezi ya APR ngira ngo ejo ngo umuntu yaguze jezi ya APR agejeje Kayonza yambaye amawazo yaguze batangira gukuba rero bamwe atoya ndaguha senkana uti ndaguha 100 ariko nyitwara barwana umuntu yaguze jezi APR yezi Kayonza babaramufata barwana none batangira kurwana none aravuga ati rero kugira ngo utunge jezi reka basi ncewa akaboko ngo 100 ariko ntunge jezi ntunge byibura akaboko kayo nundi naca akaboko so nibaza ngo ikirego kiri muri polisi bimeze nabi so ni jezi rero ku rwego rwo hejuru bazigura ari benshi bazigura ku bwinshi bagura amatike akiri kare ejo icyo mbijeje match yejo iri ku mutwe wanyu hanyuma mbere ko twara kumuzajya ngo ugere no mu zindi gahunda habe igihe gitwa cyane muragenda nkireba equipe yitwa APR Football Club abantu benshi baravuga ngo izatsindwa ari ikipe yitwa Pyramid wowe urumva wemenya ko abantu ko APR izatsindwa ku munsi w'ejo ejo ndabona igitego kimwe ku busa cya APR igitego kimwe ku busa cya APR cya APR ndabona Togwi ku munota nk'uwa 78 akubise igitego cya APR match karangiye kimwe ku busa ubundi ibyo mu Misiri tukajya kurwana nabyo ariko aha ngaho ira ujye ukunda gutangaza ibyo bintu nibitaba reba imbere muri kamera twagarutse twageze mu miriro abakunzi ba APR bizange ku mutwe oye bikujye ku mutwe gute ahubwo uri murakura ibintu ku mutoza ubyishyira kandi umutoza n'uzatoza nimudatsinda Pyramid azabiki nzamara sezo yose match tuzakira nishyurira byibura abafana 5 APR nidatsinda Pyramid nzamara sezo yose kuri match tuzakira ninjiza byibura abafana 5 bafana 5 muri VIP bange kugiti aho bizaterwa n'abazabo bazampitiramo ndavugana n'abaperezida b'amafani club bampitiramo nimba ari muri VIP itsoke nimba ari hasanzwe itsoke abafana 5 buri match twakiriye ibyo bintu ibyo bintu ubwo karikeza mbere yuko match itanya nzajya nkwamagara nkwereke dore babantu 5 ngaba barinje dore babantu 5 ngaba barinje ejo match iri ku mutwe wanjye birashoboka ko APR yakuramo Pyramid nicyo kintu cyoroshye kurushaho uko Pyramid yakuramo APR je niko mbibona ikipe ya mbere ku mugabane wa Afrika ifite mayere abantu bavuga ngo niki cyashobora kugira ngo mwizamu rya APR injiremo igitego nibaza ko nkuko nkunda kubivuga umutaka nta burenganzira ufite bwo kubuza imvura kugwa ariko byibura ufite uburenganzira bw'uko ngiye nshobora kuwufata imvura ntingereho
Clement nta burenganzira na buke afite bwo kubuza umutoza na staff technique ya Pyramide kubanzamo Fiston Karara Mahere. Nta bushobozi afite, ariko ubushobozi afite bwo anazi neza kandi turemeranwa no gutera mu izamu, byo byazayimubuza. No gutera mu izamu. Sox itakuwa nzito kuliko Kiato. Nta bushobozi Mahere afite bwo gutsinda igitego mu izamu rya pe. Sox itakuwa nzito kuliko Kiato. Uzawireba Karikeza. Reka turamuze neza cyane kabisa, dushimire cyane Sa Jangwanovic, twizere yuko no muri ku munsi wose turi kumwe. Byinshi cyane nabitangaje. Ari benshi abafana bazaza ari benshi nibaza ko nama nkuko nanabivuze ntago nzarebera ahasanzwe aho nsanzwe ndebera, ejo nzaba ndi mu ngoma rwose niho nzarebera. Muri abafana bo hakurya mu madarapo mu mavuzera mu ngoma muri Fafani niho nzaba ndi kabisa, ndi gutiza umurindi ikipe yacu. Navuganye na Claude bavuze ko mbere ko match itangira bazazenguruka banza basuhuza abafana, ni nkaho sezo yacu ubungu nibwo itangiye. Twebwe nibaza ko nyumbore kuyeho match ngira ngo ya Gicumbi, ariko nibaza ko niyo sezo none izabije kuronshinga sezo bundi bushyashya, bazabona amajezi mashyashya, imyambaro mishyashya, 5 star generals batanu bari hariya bicaye bari kureba match. Pyramide iragwa bro. Asante sana kabisa, reka tubashimire cyane. Nitwa Munyantore Eric Karikeza, chimra vani mwe twaturi ku makuru no munsi cyane. Nkubwire ko ikinyobwa cyiza cyane kita B1 Gen ni ikinyobwa kimwe ugikonsome ibintu byose bibari amahoro. Hanyuma bayita The Planet Scholars, baragufasha mu bintu byose byo kuba wajya kwiga mu Bushinwa ukagenda uri amahoro. Kuri Rwanda Magazine twaturi kumwe na Emmy, ku Nyarwanda twaturi kumwe na Director Mevin Pro.